Hehehe, nawe ko dukunda nyaje comedy. Sorry o, sorry o, you be mumu. Ese nyasha, ibi bintu hari icyiza ujya ubibonamo koko? Shaje, ubyihorera mu kandi 13,000, none bahise babyisubiza sha. Uzajya ubyihorera, abantu ujya bayisubiza urumva hari impuhwe bagufitiye. Sha, ntabyimuye sha, kandi ari aviyeta. Nyasha, ku kantu wakanyigishije. No kuba ari muzima, ahubwo nyegera nkwigishe. Neva aviyeta irakunyunyuje, none nanjye ushaka ko imaraho ibintu. Ntabwo yandiye, ni uko uyu munsi nabyutse nabi, ubundi ndi master wayo. Ubwo se wanuje tuke nkigurukira? Wiki? Zamurakiye impande yawe ko nakwizamukira ipari. Ayo magambo yose uvuze nayo numvishe, ahari nashonje hajya uvuze ngo iki? Nakubwiye niza kibiri nikinira vieta. Mwana wa mama, muvandimwe, sinkwanga, ariko ikintu kijyanye n'amafaranga ntuzajya ujya kukimbwira, bishyiraho akadomo. Ariko kubera icyana mwarushya rimwe mukina ibyo bintu neza kibiri nikinira veta gakina amanota ku mabyaro yaze nya, ntabwo nkwanga, reka nigende kuko ngumye aha nagusigamo imvune. Aviyeta irandiye koko, 20,000 byose muri kino gitondo. Ubusa kuba andi mafaranga koko, ariko imicyemezo nafashe ninakuka njya kugurisha ziriya hene zanjye, ninagafata njya ko umusamari abyaye imbwa karimo gutanga sha. Ngaho ndorera, ewa 20 ye, 40,000, 2,000,000. Ako n'umujama arariye gusa, reka njye kureba ligue, ndabizi ko atayobana duke hariya, reka manye ku mpande ko yanguriza, ariko ntabwo nakwigomera kuguma muri buno bukene, yewe. Nyashi comedy, it's a vibe so sweet. Dancing in the dust with no shoes on my feet. Turagukunda uduha, laugh until we're Ndashaka mbona ubugeni umeze nkaho wajya gushaka kwiba umuntu. Riri, reka mbikubwire, umuntu arusimbuka rwamubonye, ariko ruriya rwo ntabwo ari burusimbuke, ndagase. Kise kandi kuri kuvugira mu migani nk'uwago. Ubona ikuvana mu Rwanda ikakujyana mu Burayi, za Amerika hose, ariko ibyo iri gukora aha ngaha mu Rwanda ni amateka. Kise kandi kujyana abantu za Dubai ikabahemukira. Niba ari nyakotsi, niba ari herokowuteri, niba ari doroni, byanyobeye. Ni doroni iguye mu kiyaga izanye imiti se? Oya, ntabwo ariyo, ayo ndi kuvuga ni aviyeta. Ariko nari narabivuze, njya gushaka Violeta nari naramubwiye ko ntacyo azamumarira, yanyumvira nk'ibintu aba ari gukora hanze aha ngaha. Bose ni imishyikirano, ariko uzi ko nawe mushyize mu cyiciro cy'abapfuye? Ubu nawe uri muri ba bantu babwira ikirere bakumva ikirere. Ubu ntabwo uzi gutandukanya Violeta na Violeta. Violeta sibyo n'ibiki kandi? Oya, aviyeta ibintu ikoreye nyasha, twari turi kumwe kuva morning, ariko kuguruka kamuriye amafaranga gahise kamva ku nzoka. Akagurukije se? Ariko Imana igira neza. Nyashi ubu yatangiye gutwara indege. Habayeho imiryango y'abanyabwenge. Nyashi bamuvumaga, none ubu yatangiye gutwara indege. Gihorere sha, ubageze mu nzira njyabukene. Byabukene, ahubwo Nyashi no kumwegera akanyigisha. Tumuka ya nkuru ya yambwa yabonye sebuja yikubise mu mazi, ikavuga ngo abagire iyo bajya baragenda. Sha, kanigendere, ibyo se ni ibi? Aviyeta we aracyadufite sha. Aha nawe se Nyashi? Wanshakaga se? Safashe nije nka Kimironko n'ikinira vieta kubera ko ubukene bwambaye danje kandi nshaka kwizamukira ipari. Ijambo ryo hagati ntabwo ryumvise. Uvuze? Nari mvuze niza kibiri nikinira vieta. Ah, he. Nanone ibyo hagati ntabwo ryumvise. Nari nkubwiye niza kibiri nikinira vieta. Avieta se ni ikihe kinyazina? Aha ntabwo ari twakinaga ejo bundi kuri akagari hariya hepfo? Nanjye sinkubwiye ko ntayizi, ariko narayiretse. Gusa ndumva kuri akawuti mfite odesa, neza nigurukire. Ku kantu ni kabi. Kandi warakavuyeho. Cacapurisha. Nyuze hariya hirya kuri ifi numva ngo kari gutanga.